Iyo video narayibonye. Of course narayibonye. Ariko mindset z'abanyarwanda mwese mubibona ko ari Sauve tuma akuruye kuko byaga ko ari ikina kuruye ku kanzu. Umukobwa tanaye n'umugore. Umukobwa? Umukobwa ni wa wundi utazi cyakora. Aha, wait. No, hold on. Come on, here's an example. Nabafana ba The Ben. Na The Ben? Yeah, ndamufana. Anamukunda? Yes, ufana udakunda. Kinyarwanda kirangora. Nabuze uburyo mbasobanurira. Ese byari byaho kumwe mwese mu buryo nk'umuhungu abatireta mwe mbaza ko tazi ko muzana cyangwa umubana. Nshobora kugenda hariya nkarira nkakora iki? Ariko ntagona, ariko sinarwa. Nawe nuko maze kurizwa n'abahungu bangahe? Mukanya waruvuze ngo nagwa teretwa n'umuntu mugufi. Na unye netwa n'abantu bagufi. Okay, umwe mu Rwanda iyo urebye nka kajama rwose ubona tikaranika gufi ni kanereta. Muri sho ariko mu bantu tuzi. Muri sho bizi. Nzansuriza ndi umuntu. Maze gusura abahungu bangaye mu rugo. Muharara wibagiwe. Yego. So abahungu okay, they can be mu mazina yabyo. The Choice Live banyita de cyiza turi kuri Atelier Divin hano Rwandex cyangwa se ku muhanda va Rwandex werekeza Sonatube cyangwa se va Sonatube werekeza Rwandex ahazi nko ku Kagera cyangwa inyuma ya Kagera hacurizwa binyabiziga buryo inyuma arantu heza aho gusohokera ufite umukunzi nk'aba bari imbere yanjye fite umuntu wambaye shaka kwasokana umukunzi wawe cyangwa se umuvandimwe cyangwa se muryango wawe hano se handi hano heza hari wo kubosoka ariko Atelier Divin hano heza cyane yeah it's a nice place nzaba gusohokane kandi twahinjiranye ese undi wamuganiye hagati y'uni ndwasohokanye ni cyiza aratubwira ni cyiza aratubwira Wirakana mana wirakana turi musa turi kuri Atelier Divin. Ako ni cyane nabi ni cyane nabi. No babare. Mu mere imikoro mana. Ndakubajije uwicaye nabi. Arara agafone kari kunje na mane kamanze nkagira ufuno nkabwira. Yego. Urukimbira ko nicaye nabi. Nari nkubajije koko niba uri umunyarwanda. Ubicaye nabakora iki? Mero kari imbere he. Ariko arahababaza. Ushobora kubisubiramo neza nk'umunyarwanda. Ngeze mu kinyarwanda cyane. Yego mu rundi rumugahanje no munyarwanda da. Anyways, never chili. Thank the choice. Murakoze cyane. Myinshi. Yeah. Abaga mu gihugu. Oh yeah, nabaga muri America. Nari mari. Uzi abantu bajyamo cyango ya indi ya yo mu ndege. Nari mari mu Rwanda kabisa 100%. Ni wacha ewa mu Rwanda. Nari mari mari pe. Eh. Eh si. Cyiza warumeze neza? Ndaho. Kora ahora. Hari ukuntu mbona cyiza atameze neza. Sinzi. Ugendeye kuki? What happened? Bimeze bite ko mbona utameze neza? Cyagenze bite ahubwo? Wenda wari kubona ko utameze neza. Ahubwo you guys can tell us what happened. I don't know. Ese mundi wamuganirira kwiduka ntanabakira ngo mbona twibwira amazina. Abantu batabibuka ibanze kutinda ukazi uzimuzagira. Ako mana yanjye oya amazina yanjye ni Iradukunda Sandrine. Ariko abantu benshi banzi kuri Naomi Sandrine. Mwakoreshwa handi gakoreshwa. Oya Iradukunda Sandrine ni amazina nswe n'ababyeyi. Naomi niyongereyeho it's a nickname because wana nickname ugira. Eh. Ngo ntabwo uri mu kinyejana cyo mu Rwanda pe. Because everyone abafite nickname. No, I'm a cake. Come on.
ibyo ntabyo mvuze simbizi okay agashaka okay mu mugi ariko rera haba ubwo azagende iryo ngiryo eh aho mu mugi barabicuruza iki izo ngizo ibyo ruvuze ndakwakire mu kiganiro nawe thank you so much nitwa kiza nitwa Sara Musonera gatamuriza urumwana Musonera of course Musonera Musonera of course sina tuzu umukire oya yaba numukire ari kukozi my dad nawe numukire ego akize nde igihe umuntu afite ubuzima abakize aha uzo buzima dufite hanze yego nawe urumukire aba ha so meze uti ndaho kubivuga nk'utarishu kora ko maze iminsi ndi Kigali kandi ni weekend nayo ndi Kigali amahoro da ubundi usanzwe nge nge musanze n'iyo biba byagoranye yego ashiki uyu musanze eh uba imusanze ino unda gutembera cyane ah ndakumva kare muri silver back silver back wow undi bani mama nibere cyane nese amakuru y'ingagi ndayama shagarana hano ukuntu naba numva utayafite amakuru neza uko ukuntu bayakubaza ukumvura jijinga amagagi se amagagi cyangwa amakuru y'ingagi eh manyina na makuru y'ingagi nyine ubwo eh bayita amagagi iyo umuntu agiye gusura inyamaswa batubwira ko hari discipline uwo ugomba kuba ufite ni ryari ubonye inyamaswa wicara ni ryari utagomba kwirukanka ni ryari utagomba obviously nagushaka gusohoka ubona inyamaswa nagushaka gusohoka mu modoka ese ujya muri parke tureke muri parike ubundi uribonye Kigali ho wasohoka aka kanya atelier divé muyigize park kabisa ese ko turi kuri atelier divé tugeze mu Kagera kandi bakabona ari inyamaswa oya ibyo na ibyo na kandi koko ngo inyamaswa ngo niyo muntu harya mubi oya tubwira ndavugije cyangwa ndavunyeshejwe muri nta muntu nzi w'inyamaswa inyamaswa ziba muri parike no muri Nyungwe bigenda bite y'umuntu ageze mu nyamaswa kugira ngo yicare kugira ngo asohoke bigenda bite ugomerukayo gusura se cyangwa kuzisura of course twe tujye gusura abavandimwe cause natwe turi inyamaswa ubwo twe tujye gusura abavandimwe bacu tudahera mwajyanye of course aha namakuru mfite yarano nayo mura yego ugomerukayo batubwiye ko ari aho utagomba kwicara hejuru y'imodoka ari aho utagomba gufata telefone uhagaze ari aho utagomba gusohoka mu modoka mu gihe hari ahantu kuri mba nibagiwe nani some staffs ziba ziri aho ngaho some ziba zanditseho nyine utagomba gusohoka mu modoka kwa wowe wakuye iki mu nyamaswa wowe so njye ikintu nakuyeyo nibutse neza uretse ko ari n'ibintu tugomba kuba tuzi ni ko ni ibinyabuzima kandi bikeneye ubuzima bwiza ikintu nakuye nuko mu gihe urugero wenda ufite icupa ry'amazi cyangwa ry'inzoga you never know unywa inzoga no yego kwasetse ndamubaza ko atanywa inzoga agaseka ako birasekye yego okay ikintu nibuka nuko kugira ngo turinde inyamaswa kurwara kwandura ibintu by'indwara cyangwa se turinde n'ibidukikije ni ukwirinda kujugunya imyanda cyangwa se kuba wagerageza kwihagarika yego muri parking hanyuma se rwagiye utayibonye yo rwagiye igisimba kinini oyo banza ari masamba wakibonye sorry nizo wagiye mikurangira kwizunguza ariko ki bestie yego rata urukimbira by'igisimba kinini none nako nakibonye Arsenal inzovu rwagiye utarayibonye ndeshye kare cyo gisimba kinini nabonye muri parike sicyo kitwa icyo kitwa Arsenal nako kitwa rwagihuta ariko nacyo ni kinini kandi ni igisimba mfite amahoro gigira amahoro ntabwo kiryana hari ukuntu kigishaka kugiramo amahane ukabona kibaye cyane cyiza yego yego bari muri aho se turashima Imana azi kubona naso agufite njye mora nitonze se umuntu azasara ngo yasaze nitonda ntabwo bibe big deal
Snow, would you like a jewel? Coromas means what I was by the Mazimiaka, meets by heavy mezzavit. Imiaka candy. Yaka man, sir, she must sing Yaki. Oyamba Mari, Akazi, Morogo, Yari Vinega, of course, Gomba Quitos, a qua. Eh, no mono? Good. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Fiti cyo nyine a spending aho buri mwanya ejo urumva so wokabona ibintu byose birimo nyine watereka reko na kintu ndumva nanye nagira ndi ku ndumva hagati itandukanye byo nokuvuga ngo nawo okay kamera ngasani kinyarwanda kirangola nabuze uburyo mbasobanurira banzireka tubize nawe ndakugeraho natanyibwirira umukobwa umugore batandukaniye nyarwanda cyane kibagahinje asha simbizi nago nzu buryo ndubasobanurira okay dowe bari different kwa gute munyarwanda n'umugore batandukaniye mana za munyarwanda akazi mukobwa nyine n'umugore batandukaniye ikibuga sigaye ari mu diaspora ya ndarega ya abantu batikana mbe nabo bizabira kunaniye nabuze uburyo mbigusobanuriramo ushake n'uru mukobwa cyangwa n'umugore umukobwa ararumukosa n'agutumiramo basabye kutumvikana gaya yego none utandukaniye rero n'umugore nyine okay umagambo make ya sibyo nkubwiye ko umudamu agirana utuntu twinshi muri media abana ararya iki umugabo aratarya ari bimeze gutya umukozi gutya kandi we yasohotse ariko mindset yiwe iri mu rugo naho umukobwa twasohotse twihereye yo twasohotse cyangwa ndahande we nande ugerawe wari watekereza ngo mu rugo bimeze gutya ese ubu wenda umuntu uri mu rugo ubuse yari izo mindset zo abakobwa nazo twakwibuka nina okay twanabyibuka tugiye kuhava cyangwa se mwaya sinti eh ngo nguki mwaya koresheje yari no Yeah, amafaranga twayaspendi inze kabisa. Ariko mwibuka ko mu rugo na. Kwaza kwibuka ko mu rugo nta mucero hari kazi. Okay, nkanje naga ariko bigenda. Yego. Nge naga ariko bigenda. Uruvuze ngo nkatwe. Yego. Nange sinzi mba isi. Oya narivuze nkatwe tutarashaka. Nayo wangu tutarashaka. Urakoze cyane. Sa. Umukobwa n'umugore batandukanira. Ah, kuri njewe. Harukundo njye numva abanyarwanda bakunda kuvuga ngo umukobwa wese oya umudamu ntiyaba umukobwa ariko umukobwa yaba umudamu umugore yego ariko kuri njyewe nekereza ngendeye ku bintu umuntu anyuramo bya buri munsi ku giti cyanjye nka Sara nekereza ko umudamu cyangwa umugore ni umuntu ufite umugabo cyangwa se wubatse ufite urugo urumva and then urumva umudamu abafite inshingano ese ni uhurizo ariko urumva abafite inshingano ni umugore wibarutse urumva
numugore w'umutegarugore sibyo ibyo ndabyumva ni numugore noneho twagera ku mukobwa umukobwa ni wa mu je ngiye kuvuga ngo haracyari habari biragoranye ngaho nyumve urumva umukobwa ngiye nekereza kari wa wundi utaragira urugo utaragira inshingano eske abishaka yaba umwari cyangwa se twagendera kuri ibi ngibi tugezemo by'iki gihe ugasanga kuba umwari yarabitaye uyu muvuna umunsi twubatse ubwo uzatubaze utuzane n'abandi batarubaka tubabwire what the difference between kuba marié n'utari marié umukobwa nuraho ngaho ashobora kuba afite boyfriend ashobora kuba afite fiance ariko atari umugabo we official akaba kitwa umukobwa yeah cyangwa se byakabaye byiza aho umudamu ari wabyaye cyangwa umugore ari wabyaye nta mugore utarabyara sibaho oya nta mugore utarabyara baho nabagumiwe tuzi nabagumiwe tuzi babakira abakobwa nta mugore utarabyara muzi washatse nyine ufite umugabo nyine uwo ngo aba yarahuye nibibazo uya mpana kuba yarahuye nibibazo akaba ataranabyara wenda ariko agazatinda kubyara nyine uwo ngo aba yarahuye nibibazo bya aga ari umugore se aba ari umugore w'umugabo tandukanye yabyumva nyine hanyuma itandukana ryo muntu rero eki bigeze icyo na wambyitandukanira hagati mukaga n'umugore akusibisi bibazo kimbabarira ntago ndarushinga ngo uzabimbaze umunsi nzarushinga ubizi neza ko kabisa wabutashye wambaye yakoti rya buryiza iyo topic uzakora ubukwe ibaze na nabukoze ngomba ukoze n'abandi basi bo kujya uyu mukobwa ariko gukora ubukwe wacu azakora ubukwe na ibiti n'amabuye bizabutaha oya ngomba kubukora uzi hari ibintu cyere umuntu yagiye akora ubukwe hakazi imodoka nyine ari convoy nini kabisa uko bigenda bibi naraguzi modoka guys munyitege nzaba naraguzi modoka amaho ni muzumva zaba yarasa azaba ari ya Sara kabisa uko bibi ego bibi ibaza ko best ka sazagura imodoka ku bukwe bwanje izi muri aba best of course best friends mhm kwaji ndakomeza mbigeramo kubona ni best se ari tena nanjye ngakubera besto ashaka kujya mu ishyirahamwe ngo titi na nyambo barabigishije nawe mwese nari mvuze ishyirahamwe mu buryo bwo kuhishyura mwese mwabaye ibintu bya besto b'abahungu nyine nanjye akankiramo cyangwa afite benshi oya ese byari byaho ko mwese mu buryo nk'umuhungu abatereta mwembe ariko tazi ko muzana cyangwa umubana oya nago byatuma nawe nyumvira nta nubwo bizigera ari nabaho ntabwo byabaho kubera iki nawe usitaye gatoya nanuko nugutaho uvuga ati subunajyagaye oya wi higima ni ko imeze tutanatuma bibaho ariko bishobora kubaho ntabwo bibaho no ntabwo umuhungu ashaka gutereta akaza hindu cyagateta nawo mi mwese mutabizi ntabwo bishoboka nese byabaho icya mbere inshuti zenda zizi inshuti zanjye arazizi ushuwa ntabwo bishoboka cyane niyo baba ari bashyashya nabazi harije ego nshobora kuba mbazi ku mazina of course umuhungu aheruka gupanga ibyo bapanga bapanga ibiki mapangi wose ko twajana zina ryawe subwa nta ni ndubwa munyu bwa nungiye ndubwa mbonye yego nubwa nubwa mbere nkubonye nuko nanjye zabanje ha oya wihigimo kuyimya bavuze so tell us ah ubu inshuti zo zose arazizi niza abahungu kana wonyumvira ubu inshuti yawe atazi iyihe usanga ari inshuti ye utazi urakora iki inshuti ye ntazi ugiye kuvuga se oya reka musubize urabona hari ibintu byita gutomboza ushobora nko kuzana nk'izina wumva ukeka ko ritaba no mu nshuti ze agahita mwe tuyuramuzi nkahita mbwira ndamuzi cyangwa no
ibyo rero bizana please dukoreshe kurahanga Naomi aya ngo saze kazi yego rumaze iminsi bahese nakubwiye ko yandi mu gihugu mu bige wagiye Burundi harya oya naho nagiye eh ndibutse nkomoza naho nagiye wagiye Buganda se naho nagiye wambara ishangara se kusi ibazo ibyo ni ibiki se kandi ishangara se mukoga uri gutrending nawe nyumvira kandi ni numufana we w'inshuti zawe cyangwa abantu nawe cyangwa bikuntu ushaka kubufana hari utuntu yavuze n'abantu nibatuvugaho rumwe nawe nshaka kudusobanurira ishangara ni iki ntabwo nyize kuko ntayo nzi ntayo nzi oya ntayo nzi ishangara se ni iki kuko nibwo bwa mbere ayumva ntago ayizi aho ishangara urayizi ntayo nzi ishangara se ni iki tubwira nyine njye bavuze ishangara nanyingira amatsiko njye nanabyanditse no kuri stone mbaza nta numwe urambaza ishangara ibishangara ibishangara ni singa ibintu by'ibyatsira birashoboka ibyo byazi byo myuko ariko se barabyambara cyo nzi ishangara ngo ryo bararyambara eh none si byatsi ko nabonye oda passa byamara mu ndirimbo by'ubwo ntabyo bwabyambara ikintu Sandre ntambara ha nubwo nanakimenya Sandre ubu tuvuye kutaza ishangara ha ubu warari mbonanye ishangara kanyemeze n'uburyo ndizi akabantu bazatubwira abantu bazatubwira ishangara icyo ari cyo ntanu raryumva se basi mayi kireka ni muri kuyivuga mu rurimi ntazi ishangara ni iki ishangara ni ishangara oya na ashobora kuvuga mu rurimi ntazi ntabwo mukira abanyarwanda oya oya mbwira mayi ishangara ngo ni ikintu bambara ariko sinzi icyo cyari cyo gusa ni ikintu bambara e bambara mu bantu bambara rero ntabwo byo abakobwa ntabwo urabona umukobwa wambaye ishangara bayambara he umwanya umwe ngo ni ishangara undi mwanya ngo ni ishanga bayambara he bayambara he rero cyangwa ariko ndashaka ko ari munda cyangwa mu gatuza mu gatuza noneho basigaye bambara izat bula bula ni ibiki sabara nimba kubajije isangara niba ari isangara niba ari iki ni isangara ni bula bula ntabwo nzi icyo ari cyo okay bula ni iki bula ako ni kinyarwanda cyacu nacyo rero kiki isutiye kanyikuvugira isutiye maniga ntabwo ari isutiye nshobora kuba atari isutiye kuko isutiye urumva nayo yitwa gutyo ni shanete se ni shanete ahubwo ngo yenda kumera nk'umukandara ubwo rero umukandara rero bayambara mu ikanzu mu ipantaro inyuma yayo hose reka basi mbabwire neza uko ibintu byagenze nyine kugira ngo mbite bihuriramo ni ukuvuga ngo hari video yagaragaye nyibereke cyamurayizi hari video ya trending ya The Ben na Mufurenga The Ben murayizi mwikiraza inyanza ari kumwe n'umukobwa noneho avuga ko amwambika neza abantu bavuga ko yamukuriye umwenda w'imbere none umukobwa yaje gusobanura ku munsi w'ejo asobanura ko ari akantu kitwa ngo ishangara yari yambaye The Ben amusuhuje ko akunda abamfashe ku ruhande avugafataho aramubaza ati wambaye bya bintu bita byo kwa byo mu bapfumu ndi kumukotinga ngo umubeye yavuze ko we ari ishangara yambaye ishangara rye none se nimba wamugane nyamakuru namwe kabisa ntabwo mushobotse hari ukuntu mwivanga mu bintu okay video narayibonye ofcourse narayibonye ariko mindset z'abanyarwanda mwese mubibona ko ari suvetuma akuruye kuko byaga ko hari ikintu akuruye ku kanzu cy'umwana w'umukobwa ariko mindset z'abanyarwanda mwese mubishyira ku rundi rwego uwo babikoze yabasobanuye icyo bakuruye iyo ni ishanga arimo ari ishanga so nkanjye nta kintu nabivugaho ko sinjya njajinga pe turi kujajinga nyine nshaka kumenya ku kantu kitwa ishanga ntabwo nkazi kuko ikibazo rero cyo kibazo ufite wakabaye ugiye kubazura mukobwa nawe ndaza kumuha ako zo wamuhamagara uzamuha ikiganiro Ngukiye. What did you say? Ndamuganiriza. Ahubwo nje ndumva aho ngo nta ndi kibazo kiri. Nje ntabwo nje namubajije ku kibazo kitwa akantu kitwa ishanga. Nako tukazi. Nisi bitu mura. Kwen ha nako tukambara. Ntabwo nako tubyambara. Kuri muntu na Nimba wavuze ngo wavuze ko wabyambara mu nda. Ko wansuje ari ikintu ngeze wumva nje nambaye. Aho bakuruye nabonye ntabwo nje nahageze. Ngo bakuruye ninge bakuruye none wakaga nawe nyumvira kayo uziko z'abantu bije bakoresha ifoto yawe
Kavuga ni ntagari bo. Ibyo bino biretse ntagari ngiyewe. Nyine abantu babanje gukoresha foto yawe bazi muri. Eh ni ngiyewe. Ntagari ngiye rero. Ndarengana. Nyine abanje kujya ni wowe. Ntagari ngiye. Ndebye nsanga shaka ko atari wowe. Ushobora. Bamunye bunye mwagambona ntagari wowe koko. Ntabwo ari ngiyewe rero. Nta nubwo muzi. Nabafana ba The Ben. Eh ntabwo. Fana The Ben? Ya ndamufana. Nana mukunda. Yesu fana udakunda si bazora. Eh abafana ni ngamashungiriza. Ushobora kuba ufana ariko udakunda umuntu. Oya. Yego. Oya ndamufana, namufanye kuva kera. Ya. Oya nagari oya. Be namumenye nkuzi. Yego. Ya, ba we danuza na Medi nabantu kabisa ndirimbo zabo. Abanzi bazi kuririmba ngiye nako mbafana muri rusange abantu bose showbiz yo mu Rwanda ku bantu baririmba ngiye nkunda muziki umwanya wa mbere ngiye nkunda muziki bin niwe mufana uhanze nyine ufana uri imbere muziki yo ndabizi kuyikunda muri baya ibaze ko bibamo muri baya abamo kukunda muziki ya nkunda muziki cyane nyarwanda nuko nyine ariko akunda imana ntagwa byose ko nkangi imana yo kuririmba kabisa wongera guca ibi impe ngo mwari bonyere ujyane muri studio eh babarira njya kuririmbira nje ushobora kugira kava ngo oya nako nge nako nzi kuririmba ni gusa nkunda music ufite umuhanzi wafana ku buryo muherekeza hano naye hose agiye mu bihugu agiye performing amabiri around Rwanda ye wundi kwa kudavuga ngo baramutse batanga nka visa kabisa I can go everywhere ukurikije umuhanzi ya kubera gukunda nkabira mwabonye abakobwa bikubita hasi kuberwa okay ndakunda yego nkunda abantu ariko sinzi ko byagera kuri revo yo kuri revo yo kuvuga ngo ndarwaye kubera umwana w'umuntu no oya oya pe okay abiye byashoboka nkuri umwana w'umuntu ntago yakurwaye agushoka sana umwana w'umuntu yakurwaza no way subu yakurwaza oh no yangwaza umuhungu ntago yakurwaza oya pa n'umuhungu umuhungu gino mu misanje umuhungu ntago yakurwaza umuhungu mukundana oya baze no mara ya yangwaza byagenze bite eh angwaza kwa muganga oya ari kuvuga kwa muganga yangwaza umuhungu mukundanye ntago ashaka kugurwaza umutima ku buryo nyine wowe kwa umutima kabisa ukarwara urukundo base se byagenze bite oya pe kiza ushobora kubabara ushobora kurakara ushobora hari ibyo ngo ukagenda ukijya kuzinzoga ako ntago ahari ari nka umwana w'umukobwa wiyambuye ubuzima hari kuri noza ira etage ni hehe kwa makuza imagine Sandrine ukambona oya oya ya kuri etage shabi never dream about that nta muhungu wakurwaza ntago bishoboka nshobora kubabara nshobora kurakara nshobora gukora iki ariko kwiyambura ubuzima aho sinzi n'uburozi naba nta tureke kwiyambura ubuzima nta muhungu wakuriza ngana nyo kandi ibyo navuze nshobora kugenda hariya nkarira nkakora iki ariko ntago ariko sinarwa nawe nuko se nta muhungu wakuriza cyangwa yaba meza ati utandukanya kubabara cyangwa kubarukarira aiki mu buzima busa oya kubabara iyo wababaye urarira iyo wababaye urarira ki yego iyo wababaye urarira umaze kurizwa n'abahungu bangahe sa umuhungu umwe niwe wakurije mikorofone ze kwihitaye nago narize bivuga ngo narababaye umutere kutarenza uko akom bibanzemo akajufema gafaransa rukuru bita bibaseriye nyine ubyo bigaragara ko umuntu yakurije hari ukuntu kwa makoro ntigeze nisanga yo cyane ni roho na yemin hari ukuntu kwa makoro mu gifaransa nago nisanga mu faransa so umuhungu ashobora kumbabaza hababara nta nishobora no gutekereza mvuga nkicuza iyo wicujije ni handi umutima ubabara iyo umutima ubabaye bigaragarira hehe mu marira amarira arasohoka kwihuse ara bahumaze kwizwa n'abahungu bangahe wenyine yari yakoze ibiki yari yanengushye yari yanengushye umuhungu yagutengushye ate dusangiza kugahinda kawe gato oya nago naje kurura umutima kandi nta nubwo nyifite agahinda ya
waruhuye basi ruhura umutima sha ruhuye umutima oye pe nako nari kuruhura umutima sha Sandrine ari eh asa andi hano asa nanye ndaye no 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 asa ari kora cyakoraho oya hasige hakoraho andi umuntu da crash wanyu sha crash wawe wanyu mu buhorere munyumvire ngo ngo andi ni amuri mikoro babyumvise ni crash wawe crash wanyu no we ngo andi crash nagari nagari crash wawe andi umuntu andi umuntu ariko se reka ubundi reka nkumbabaza ikibazo cyangwa indi radio nje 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 nago ndimo oya nako kambabaza yego kuvuga ngo umuntu ni crush yundi cyangwa akicara avuga ati ngewe mfite abantu bankunda pe mu mwamwumva icyo ari ikibazo ya ni igisubizo ariko no gukunda no kugira crush biratandukanye uziko abantu ubuse sari nk'umuhanzi uriho cyangwa se umuntu uzwi yabona abantu batamukunda kabari bwo agira ikibazo avuga ati se why me abantu ntago bankunda urumva ariko we aha nkambonye reba uburyo ajya gukora igitaramo abantu akaza ari benshi donc we bimuha motivation akaba abandi baririmba ntihagire umuntu yes ubazi bo ntago mbazi sugo bara ntago mbazi ku bitaramo byose nagiyemo kwa igitaramo igitaramo byose nagiye yabayisaze abantu pe kabare mpamvu rero iyo mbonye umuntu uri muri showbiz agakundwa n'abantu pe nka we wivanga no gukundwa n'abantu namaje andi bu umuntu si crush wanyu wacu bande bande ariko no numuhanzi urumva kebwe tumukunda aririmba neza ibyabyo turamufana being crushed sinzi yego wowe umaze kwizwa n'abahungu bangaye wandiza se ubakubabaje bisubwire ah ararabazi sara wambona nitwarira oya pana kurira nago nahafata nago okay ko ndeko kugusebye ariko oya kubabazwa n'abahungu banga tandukanya kurira no kubabara nimaze kubabazwa n'abahungu kubabara nabajwe n'umuntu umwe ntazigera nibagirwa mungu ese urumva yaba ari umukobwa akogaze ni bababaza oya it's not as if bien cyo nibikiri ngombwa ashaka kunyura yagata aya nibwira rata uwo muntu yari gukoze iki eh koko naga ari ngombwa ko bivugira ko uyu muti ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka uyu muti ntabwo bishoboka uruhuye oya ufite naguruye ntabwo ndushye byo kandi nzakubwira n'impamvu nabivugiye imbere ya kamera ariko ni nabyo byiza mbona buriya mbona na mara musarize byaba ari byiza ni hari ubona byamubera cyubese ibyo kubera abantu bajya bambwira ngo ndeba nk'umuntu ahubwo uhora ngurira ntabwo se no karabaye ahubwo wowe kubera ufite amaso manini ntabwo byaba kugaragara cyane aho nanjye nshobora nko kubyuka bareho twese abase uri amushinwa na nayo abayeze kuko yenda umushinwa mwirabura I know oya ngiye nta oya n'umuntu umwe nta nundi ndabona umeze nkawe nawe Wow. Oh my god. Ahantu hose urimo kutwumva wa muntu we uratandukanye. Mungwe garuka rwose twari byawe garuka. Oya garuka ajya hehe oya. Operation ni gushaka uwo muntu. Operation ayaye aka ka video mpaka kagere ko kagenewe. Oya. Masore we. Ubwo arabizwa atagaruka. Muremure. Ya nta unya nkunteretswa n'abahungu bagufi. Ya. Yarabyibushye. Ese ubwo yituvuza abagufi tubatu. Yaranutse. Se bestie ngo bazi. Yaringaniye. Yarinzobe se. Yarinzobe. Eri mibiri yombi. Hanje. Usowe. Ni mibiri yombi. Ni mibiri yombi. No si birenge byanyu n'ibyo ukurebera birenge bavisa n'inzobe. Oya, dukureba birenge. Mhm. Ni kibogari. Oya yararingani. Yari mwiza cyane. Yego. Yarafite amatuzi. Ibyo byo ntabyo nzi. Oya. Oya oya na yarafite. Yego ye. Ye. Yarafite oya. Yarakajama kamafuta. Aya kareka. Ese umuja akajama kamafuti kaba kameze gute nkese mbajije nari ngaba ariko nkurikije ko yavuze ngo wasanga arakajama mba numva nyine arakantu gatoya kara abajama namwe mumenya ngo uno muntu ana amafuti nitumenya n'ubwiza nabe bazaga kujyana umve nyine byana umwe naye ngo guke ngo numve nyine ko kajama umujama kunera ameze nubwo namwanze ariko nago mwita kajama nyine ndacitwe ariko nari ndi kuvuga kajama kamafuti n'imbatsanya atara kamafuti eh oya yari umuntu sorry niba ngo ari umuntu uraho araho ariko ni umuntu yari araho muri mana kubaje araho iyo araho ameze neza arashima abo ameze neza atagufitera
oya tubyo tubireke turi sa warugiye kumbariza rata undi mwana te ko muno wabandi kibazo yakoza garaki sene hari umuntu utajya wibagirwa ni ngewe kimubaza nari ngiye kumubaza ngo akose ntungereye mu gasigima kanyumara ntungereye mu kanuka oya aho kibaza kibaza nari bitorabiye aho nyine tugereranye sorry kukubaza ndubwe atari ngiye munyamakuru ako we are best friends tugereranyije nko mu bantu tuzi mu Rwanda bibyamamare cyangwa se tuzi abo tubona nyine tuzi uvuga nk'umuntu mugufi mu basori uvuga tushaka urani anereta mukanye waruvuze ngo nagwa teretwa n'umuntu mugufi nawo nyene twa n'abantu bagufi okay nko mu Rwanda iyo urebye nk'akajama rwose ubona tikaranika gufi ni kanereta muri sho ariko mu bantu tuzi muri sho bizi ako nihitiraga niba kuvuga please niba kuvuga nubifate paso nubyegereza umutima pe best abaje best ego please tell me mbabari ntabyo nzi ntahawe naho ariko oya ariko barahari hari ukuntu umuntu abafite aga face case ariko this wareba wareba mu majepfo unyina umanuka uca ngo heje ndabiyamye kabisa ndabasabye mbabari nawe gaba mukanyanye n'abanyarwanda nta n'ikibazo rakimwe nakagirana nawe habe ko mugifitanyira ndarengana abanyarwanda oya oya Akite ngayitira neza ngo wagiye kure. Nagiye kure. Wicaye nabe nyine. Erega. Cyarushinze nk'umunyarwanda kazi. Reka ndwara ngwa mu nyanga. Wicaye. Eh? Nari numvise ubwaje. Ntabwo ndwaye ndi muzima. Kwikomereze. Kwikomereze. Nyanze kunsubiza. Eh? Oya. Okay mu nyongo rero. Nago ndi umuvuge. Nago ndi. Oya naho hari shiri wanje. Nuko naho hari seriously. Nuko naho hari. Ariko urasa nkaho ufite nka liste nini ya Mbese ntabwo ndi umuvuge ntabwo ndo mikoro nayo irebeze hirya basi Oya uwo nzi ntabwo mu munzi ku mana yanyu ibyo ngiye ndabivuze Afite indirimbo nshyashya ze Ngiye ndabivuze Nzamugana afite indirimbo nshyashya Ntabwo mbizi Atete indirimbo mu nzozi ze Ngose ne Ariko umusore wanjye warushye Kenisoro wabura rero muri kuvuga Kenisoro ari mu ngufi Tapiki ikiganira abonetse. Oya, yemeze ko muri mugiye kuvuga. Eh? Yemeze ko rero ari muri kuvuga. Tapiki abonetse kabisa. Ndibariza niba afite tentire. Noze z'inyama nanoza yishyiramo. Ya mama. Ese kintu nashaka? Nasanga utange topic none rabonetse. Oya, oya, nawe mvuze mu mbabare. Okay. Tugiye guhitiramo ngiye kubwira nkubwira abantu hite mu mwe. Yesu we ibyo bimora. Sibyo? Mhm. Ndiye nabigeraho. Bisto bimora gushuka. Mhm. Kwagiye. Ntabwo mwitamo. Eh, oya rajye hitamo umwe. Bitewe ni umumufana ntabwo rajye uvuga impamvu. It's a game. Yeah, it's a just game. Mhm. Are you ready? Somehow, yeah. Kure kisama. Oya, dis-moi, mbigira. Okay, mhm. Ese akubuga ko ari kunde. Kubwira. Nivuga ko aha. Kwagi. Kenisoro ushari. Ngo mushi. Kenisoro ushari. Bushari kenike shat kuki se ni kiye kirime kandi kenike shat bushari cyangwa kenike shat wese mu bushari eh wona awenze eh naguzi kenike shat eh nago munsi mhm bushari kivumbi king bushari kubisetse bushari I don't know bushari andi bumuntu bushari Hari undi mu gukira ari Maria. Ni ari Maria ndi kukumva. Madame Bushari. Funga sana. None se aje Bushari nawe yagiye Burundi mu Buganda eho samaze kujya. Yego. Bushari Bruce Melody. Kumana irwani. Bushari. Bushari ari. Kudesha papa. Sasa nakiraho. Kwigendera atari uransubiza. Warushatse kuvuga iki? Nayivuze nyine uragiye uhitamo umuntu umwe sinzi impamvu wagenda ku bushari. Kwiki bushari kabisa. Kwiki bushari yagutwaye. Na wari ko wambaje wambwiye ngo mpite mu muntu umwe. So I don't know. Wagendeye ku kiro uhitamo bushari. Napfuye kuvuga nabyo nzi nibyo wambazaga. Nuko ri napfuye kuvuga. Ega ndabazi kabisa. Bande. Mwebwe. Twakoze iki? Muvuga ibintu biterekeye. Wabo nabisanishaga mu zindi ariko izindi ko bushari nabo yakashatse nabo yango yarashatse niba muri nabo yanga nyine kundi bagirije ikibazo oya yawe yarashatse atarashaka ko nubundi naho nenda guhurira nawe bushari uramufana se nenda ngira kubwiye ko bose mbafana
Inarumwe na fone. Aha, sa twigendere. Okay, banyarwanda nimunera mabuye. Washizo microphone. Uzansurize harya yitwa ndinda mwibagiwe. Oya. Jesus ndinda mwibagiwe. Akora iki? Naririmba. Umuhanzi. Mu bakobwa. Unyeka iki? Nkubwiye ko uzamusuza ari kindi nongereyeho. Ngeze ari kindi ngeze mvuga ni nongereyeho. Kandi shabura no masa umuntu ugira amahane. Okay fine uzansuriza andi umuntu. Si cyashaka kumva. Oya naga cyo cyakumva. Andi umuntu umukobwa? Naje kuvuga umukobwa ngo ndagukeka. Zana kamba yumunezi bien akakanya. Pano murize bien. Kandi uzamusuriza andi. Andi umuntu. Yeah. Andi turakundira gusuhuje mwana wa mama. Uwe ngiye kukubwira. Ari ways. Ways sha. Kandi ways menya ajya wizi muri muracyara gusuhuje. Ntabwo mbizi kuko se ntabwo mbizi aramusumba ariko ndamusumba gutwara huye ubwo yo yakugera gahe nawe uhita wimajina wamugera ariko se wamugani bise nibuka akabazo kubera iki rata kubera iki abakobwa click y'abakobwa nimba ari muremure agenda n'umukobwa mugufi nimba ari mugufi agenda n'umukobwa muremure biterwa n'iki se ko ariko imana turemye najya kwigira muremure ntariwe Jewe ntago ndi mugufi sindi na muremure. Yenda ringaniye. Sibyo rata. Yenda ringaniye ariko. Uretse ko kwe nibyo ataruje twagenda tujya kuba inshuti. Aho inshuti kubera iki? Jewe ko nabisobanura. Nta wigeze abwira undi ngo reka tube inshuti. Twe twisanze twabaye. Twisanze gutyo. Nta shoti zari zajemo. Ari ku shoti zivuza abantu buriye. Shoti ya Messi ya Ronaldo. Ishoti ryande. Hagati yabo ngamo. Penalty basi. Penalty oya na penalty twa. Ya gori serious guys. Ara ndamukeka nawe mvura amamubona nkamwibwira. Ngo nibyo. Ko se. Kwagiye Sara. Mhm. Bushari kivumbi kingi. Tagem. Bushari kivumbi kingi. King. Kingi kanike shat. Kenny Keshat is Kevin. Kenny Keshat Bruce Melody. Oh man. The kind of. Uraso be just a Subiza. Oh wait. Sorry, got to the vibe za Melody. Ariko Aru Guitam. Oh, as soon as you write a message. You just say Gahonium Girak. Okay, Melody. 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 Melody de Beni. Melody. Melody. Andi Mumunu. Melody. Aja soka ya muri 155 araruguru. No way. Oh yeah. Komanchiranye. Mhm. Bruce Melody Uncle Austin. Yo. Melody. Ibaze ko banje no gutangara kare. Ah, Melody Payasi. DJ Payasi. Oh Payasi umva. Nshaka kuzahura na Payasi ngari ahantu mushyika. Please, nubone se. Aha, twagiye. No ya. Payasi nako muziranye. Nshaka kuzari ahantu mushyika. Na mazabahuza. Thank you. Twagiye. Payasi DJ Manuno. Sha Payasi kabisa. Mhm. Payasi Emirene. Ngende. Emirene. Kumana. Payasi Emirene. Uraita monde. Mana yandisha. Payasi Emirene. Payasi. Ah. Payasi. Nisubwura bona Payas naye murene bareshya. Nicyo se turi kupima burebure hano. Ni Payas. Ikwivanga kandi mu bintu hari utazi wowe. Twigenye rata. Okay. Payas nyibuza. Wa muhungu. Aha King James. This one. Payas King James. Sha Payas kabisa. Akoshe Payas. Payas nuguri kwimara Payas kumara rwose ari ni gipimo. Mhm. Payas Dani nanone. Dani nanone. Uzimbavu kama kila kano gatoi. Indiri mboya mbere ba nereteshesh. Njamu ruku. Ni ya Dani nanone. Aba iye. Ni ya na wana mama saha na mama. Aiwe. Namgo na hisha urjangwe yomvamo. Ya ni. Kuri digi aji. Oh, piti mano utazi mowe muruka mangu pira. Na ukiri mboko ni zukuri imba. Dukomeze game. Mano zukurimo. Oya nayirangije kwa Dani ngo ahise nakora ibyo bintu. Ah, nashaka ko mpimbi muhite mufunga kamera mutaye. Kiri wanze. Kwagiye. Kandi zukurimo mama. Eh, gukora ibyo rero.
waririmbiye muri Crystal nigeze kubona kuririmba muri Crystal wahe Crystal kikomereze turi bya karimo naka ikarimo bagize bagutretesha habe nakamwe kabisa bega abantu bagutreta reka bagende rwose ntabwo bari romantike bwa burakemango ngore umuntu utretesha indi bo ya Dani nanone ako Dani nawe none ukiza Dani numuhanga bese kwandika pe kandirimbo ze ntago zi umuntu wagutretesheje indirimbo uragenda oya ntago yinyeretesheje ahubwo yasaga nka yasaga nka riduhuza cyane umuhungu muracyakundana oya umaze gukundana n'abahungu bange mu buzima bwawe abiyitiriye urukundo rwawe nibangahe ntawo umaze gusura abahungu bange mu rugo muharara wibagiwe umaze gusura abahungu bange mu rugo okay, what's written in the book? What was the room? Of course, no, some won't go out of Gobi table. Go on, you go on, you see, it is. You also have one guy. Hmm. Okay, Mazavi, cut the window, please. Where do you go? Consoler Indy? Nine more guy. Are you going? Oh, yeah, yeah, yeah. I'm joking. You know, so you have one strong one guy. Oya gusura gusumva nkubwire ariko se kazanye mu bwenge bwinshi oya ntagara ubwenge okay ndavuze ngo ngiye gusura umushuti wanje urumva ngeziwe mu rugo musanze abandi bantu abo ntagara ari bo wasuye abo nabahungu ntagara ariko ari bo wasuye oya ingo nyinshi ko nta n'urugo rutagira umuntu ese iki kibazo kirakomeye wa ntagari be umaze gusura abahungu bangahe okay batatu bikagenda bite wa mbere byagenze bite bigenda bite se umusura mukabazanya makuru nkasoza mugataha mwasoza iki mwasoza iki ese kinkubaze oya reka nkubaze wese uri umunyamakuru nago ndi umunyamakuru ariko nabi inshuti mbaza ndi inshuti mbaza kandi inshuti igomba gusura umuntu amubaza makuru yego yamara kumubaza makuru agataha nicyo ari cyo kumbaza ngiye kukubaza gusura umuntu wabigize ibintu biri big deal cyane none no kumuhungu nicyo rwo kumbaza ze wabigize ibintu bikomeye aha wa mbere mwaraganire mu bazanya makuru murataha wa kabiri nawe nuko wa gatatu nawe nuko ariko ubize ibiganiro we eh nzi kuganira anda ubwo wigeze mwerekeza gusura umuhungu eh ko mama ndarengana shana shitizi barimo Mwenyesha turabanoza. Turabareze bien ku buryo. Oya pani cyo. Ubundi cyo tibiri yavuga ngo nimba ugiye gusura umuntu mudahuje. Baranagiye kwibuza na bibiliya kabisa. Yego ni kwivuga. Fata inshuti yawe uyijyane kugira ngo umekinge shaka kuri se. Mu bibiliya hagana ya. Mu bibiliya. Sinibuka neza ariko ndahashaka. Icyo bibiliya muri telefone yawe. Yizane. Yizane nyu. Chanin dusanga arimo bibiliya birari. Tabuko ufite mose. Ubukwe. Ufite muri bibiliya se. Oya muri telefone. Ubukwe. Oya ubukwe se Shiraho mikoriga nako turi kukumva Budimo Ufite mu bukwe muri telefone yawe Hari abantu na foto ye mu bukwe butandukanye nagiye na Ufite mu bukwe ngabungahe Shaketse ndebye muri galeri Ugira ubukwe muri telefone yawe No gufotora abantu buri mu bukwe Okay Ugira ubukwe muri telefone yawe Uko ushaka kuvuga iki Dore bibiliya singiye ngaho twereka aho byanditse Bizana agakijijwe I'm going to go to the house. Hari abantu bakunda private life bakavuga ati twagutumiye yego ni wagutumiye ko niwe muziranye ariko mu rugo ntabwo ari wowe wenyine hari abantu ifa kuyimubwira akabimenya ariko wabimusabye apana kwifata fwa uragiye n'inshuti zawe no ntabwo ibyo bintu bikunda
cyiza nawe nimba unumiye ndajya kuzana Sara ntabikubwiye bigende bite apana kubimbwira apana kurega nango niko vakugira nkaye icyo nicyo kikwereka ko uba wubashye n'umuntu giye gusura ndabyumva tureke ibintu byo kugira tujye tureke kuba batagatifu nawe example kanwe ke example nziza cyane ku bantu bakundana sibyo cyangwa se bubatse iyo batabwirana kimwe ku kindi nk'umuntu agiye kuza hano abizi komare ku buryo nimba ari umamagare nka gutya ndi mu kiganiro akavuga ati se ni gute sanje nshuro kuba kumuhamagara rimwe kabiri gatatu nkamubura ngo ninde ari mu biki ntago umuzi nyine ni inshuti ya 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 aga ngonga kumumenya uramushyira imbere akameza amugende bitse n'ose mukizeho nako kumuvuga n'umuntu cyane umukobwa oya n'umuntu okarabizi arabizi ya nagari so navugaga mu rwego rwo gutanga communication nibyo navugaga sa tuvugishe ukuri tureke kujya bimwe byo kuba yakuba pastor nibiki tudika ibiki umukobwa ubu ngo yavuye iwe agiye gusura umuhungu biba bimeze bite biterwa ni impamvu agiye kumusura hariho biterwa na bizi ngahe nyine ubu ngo deja mu boyfriend araguhamagaye ngo inutsure rero boyfriend hara boyfriend batandukanye tubwizanye ukuri ibino bintu tubihoseriye akone tubeshanye nanone tuvuge reality njye hangangiye kuvuga ibintu kabisa bigaragara njye njye Sara niba njye gusura boyfriend wanje nzi boyfriend wanje ibintu ukunateye ndamuzi kuko umuntu ijye kumuhitamo ngakubere inshuti yawe cyangwa boyfriend wa umuzi so rero bitandukanye ko nuko njyewe najya kumusura boyfriend wanjye muzi mbanzi ngo ngiye kumusura eske aranyeneye hari ibintu nashaka ko tuganiraho kwezi kugira boyfriend y'umuhura mukajya mugasohoka mukajya ntago ari boyfriend uwo ngo ni umuntu ufasha kwinjoyinga murafashanya mu kwinjoyinga yego rero umukunzi wa nyawe boyfriend wa nyawe ushobora kumusura iwe mu rugo murugiwe yego ushobora kugerayo kamufasha ibintu cyane n'umwe n'umunyarwanda kazi yego mukaga wenda ni business murimo gupanga hari ibintu wenda bitarimo kugenda neza mu kazi ke uramufasha no mu buzima no mu buzima urumva cyangwa se boyfriend yarwaye ngiye kumusura urumva niba ngiye kumusura ngomba kugira yo nkamwitaho cause ni njye afite ni njye yahamagaye akeneye awundi so rero twebwe ibintu twishyiramo kuvuga ngo nge ngura mukobwa niba agiye gusura boyfriend we ngo ni ibi nibi bidatandukanyije kwa n'umusore w'imagine ako ni umukobwa aje kumusura nakindi kintu atekereza mu gikumba ngo mu gikumba sorry umunyarwanda kazi yego sindubiye mutara yego ingano nizo za mbere mu buzima yego we imagine ako kanya kibona umukobwa kibona girlfriend akibaza mu cyumba uwo ntago ari boyfriend umukobwa girlfriend wawe cyangwa girlfriend y'umuntu hari ikindi kintu amugomba kitari urukundo gusa wundi n'umuntu uzajya kumenyana n'umusore bwa mbere ntatwe abakobwa muramenyanye inama agiye guha abakobwa n'uzajya kumenyana n'umukobwa n'umuntu abakobwa mutera agatebe mwicare mwige twagira gira abakobwa tangira inkuru inama yawe no nandi kuvuga nimba umenyanye n'umuntu akakanya umuhungu of course yego nawe of course ariko ntabwo bari bayo urumva and then akahita kubwira akahita gutumira directly iwe uwo ntagaza hari nubwo azaba wawe oya kuko ngo no kuguprofita no gushaka gukoresha ibi bintu bita I don't know nyine bitabaho kwa urumva ari ibintu bitabaho buriya ni gute wowe menyanye nawe aka kanya ukahita umbwira ngo uno mu rugo how hari kubirashoboka no none se nawe umuntu ashobora gutuma cyakora wenda niba mwakundanye urimo kubyumva akagira ikibazo mutarahura ngo mwicare muganire agahita arwara ushobora kujya kumusura ariko bitavuze ngo mwakundanye mwamenyanye ngo ngwe no sore mu kumenya n'umuhungu mugata agata kuguhamagara kwaza kumusura murugo iwe wa he sha bahungu b'abanyarwanda please mwitoze kuba abantu bari seriye kabisa ni wa mugani w'abantu za waba ufata umwana umutware kuri date first time muganire niba utishoboye umutegera akamutatahe
nubukurikiyeho wenda niba wishoboye niba wishoboye mfatire kabu cyangwa mu drop nubukurikiyeho nubukurikiyeho hanyuma kugira ngo mva nkubwire hari kintu abangu batazi uko ufata umukobwa nika kwitwaraho eh twibira kabanga sha uko ufata umukobwa no umva ngiye ka nkubwire uko ufata umukobwa nika kwitwaraho gasubiremo neza kwakantu gasubiremo neza banzire muhungu cyangwa se kumwiyeretse niko gufata muhungu uko ufata umukobwa uko umwiyeretse nika kwitwaraho kandi buri abakobwa nta buri ane mfite abasaza banje benshi yego ubwo nabivuga mvugira wenda mbwira abasaza banje cyangwa inshuti buri ya nubona umukobwa mukomeje kugana kugwa nta kibazo na ujye umenya ko ijisho kare rya kunyuze uko niko kuri nizi red flags z'umuhungu reka mbanze nkubwire iki karame sha urababaye oya nuko nje mba nkubwiza ukuri umve ikintu kimbabazi nge sinabakobwa cyane ubazwe n'abahungu mbabazwa na oya hari ibintu abahungu nicyo nabwira abahungu b'abanyarwanda nyine tuba abantu bari seriye tureke kwigira abantu bo tutaribo gute nje hari umuntu nzi mu minsi yashize yigize umudespora neza neza birakunda aba uzanavuka yigira umudespora avuga icyongereza cyinshi akora ibiki ewa si inshuti yanjye cyane ariko ni inshuti yanjye yaterese umukobwa umutipe yari afite amafaranga ariko atari menshi ariko ya mafaranga akurura umukobwa hari amafaranga yakurura umukobwa abakobwa dukururwa n'utuntu duke oya n'umuhaga jeannette arabona uri romantike umuhungu naje avuga ati nagakuye dubai kandi agakuye mu mujyi izo nzoga zikaze zigufatara ntabwo zamfata abakobwa benshi niko bameze abakobwa niko bameze reka zaratwibirira atubwira amabanga yego rata umuhungu yaragiye yafata aka jeannette yandikaho izina ry'umukobwa avuga ati njye iyi ngiyi ubona ati sibuka yego nangiye kumuvuga ati sumuze ati namuze cyagiye ajya dubai ati yagiyeyo ndakamutuma ati kubera urukundo nkukunda reba iri zina ni wowe naryanditseho izina rye noneho inyuma asoreshaho capital letter y'izina rye ry'umuhungu murabyumva yego umukobwa yarasaze ari traumatic ariko bitari ibintu bye arigira uwatari we yego rata wari ukitubwira inkuru sibyo arashoje yambwiye ati njye rwose kubibona niwe rukundo rwanjye njye rwose ningera no hanze ngomba gushaka ukuntu napanga tukabana kansanga Canada kandi umukobwa arahinze aretse kuba inshuti yacu ati njye burya ndi kumwe n'umudespora ubu ndagiye sinovugira hejuru icyo nanisatse kuvuga ni iki umukobwa ashiturwa n'utuntu duke utwo dufana ngo mutipe yari afite cyangwa sorry amafaranga yari afite yari make bitatuma umukobwa ashiduka ashituwe n'iki na jeannette umukobwa ashituwe na jeannette rero bahungu mureke kwigira abantu batari mutaribo ikindi cya kabiri red flag ya kabiri mureke kwifata ngo mu nabyita gute mureke sha harukuna Aisha njya mutera ingabo mu bitugu iyiki nyine bareke yamagweja no apana magweja Aisha wundi uri kuvuga harukuno Aisha kuvuga amagweja kandi amagweja basi aravuze ngajya tera ingabo mu bitugu Aisha nese Aisha ni njye Aisha ni wowe nyine ari ni zamba se yavuze abwira abanyarwanda njye kuvatsa umutima eh uri iki se muri ayo ngaho usitiyo urasitiyo urasetsa egura taro kitubwira abahungu okay mbe kambivuge mu mazina yabyo tureke kwigira imbobo abahungu tureke kwigira imbobo babwira bareba bazanyije umva yemwe bakungu rero nukuri turabakunda kuko ni mwebwe muzatubera ba papa babana bacu ni mwebwe muzaba baramu bacu nimwe muzaba ariko nimuzakora ibyo baramo yego nimwe nimuzakora ibyo baramo nabyo tuzakora nimwe muzaba ingabo z'igihugu urumva sorry so rero mureke
kwigira imbobo ni ukuvuga ngo okay chi kugisha ukuri umbwiza ukuri nk'imfura oh tell you yeah sibyo yeah okay imbobo nabivuze nabi nano iyi niyo topic iyi niyo topic pe imbobo nabivuze nabi oh yeah bari bose kirego baze ko namamwe ngo ninde ku bobo man yego natarugiye kumbwira ntago uri yemera ku mukobwa oya Ariko se. Ukomeze kwimere insuro nyinshi. Inyi. Eh, arumbaje. Ntaguri yemera ku mukobwa. Na narimo. Nimba harajya muri comment. Nizere ko nawe urimo. Nimba harajya muri comment. Barimo barakubona nawe cyangwa baronetse kagira. Oya deja se nibanzi izina ryanye. Okay. Ubwunzi. Kiza ngiyewe. Bakobwa bese. Ntago kiza mu muzi. Barahise ikintu nari nsaze kuvuga. Okay, niba utaremera ku mukobwa. Nta bahungu b'inshuti zawe baremera ku mukobwa. Ubizi. Kuvuga tushawe mu type. Yemeye. Yego. Aya cyakoze nzi ko ari aba type benda biyemera, nkuko ni abakobwa biyemera. Mbura rero umukobwa wiyemeye. Sha. Erega kwiyemera ntago ari bibi. Kwiyemera isa. Ariko ku mukungu. Ku muhungu. Bese imva ngubwiza ukuri. Witiri modo wakugera mu mukobwa abone kurenza. Yigo ndabyumva. Ariko n'umuhungu utiyemeramo gakeya. Akabona ko mugiye yabikabije ahareba reka mbahe example nziza cyane ku muntu mwese mu muhora muvuga ejo kumanywa ninjoro the ben kuko ari sociable ku bantu bose nk'ubu ngubu yiyemera ntabwo mwabimukora ntabwo mwaza mu muvuga singaza mu vuga ati akantu kose topic ben abaye ben ariko yiyemera sinzi ko ibyo bintu byabaho soro mukano akantu ko kwiyemera ntago ari kabi ntago ari kabi nanone si keza kuko arahantu ugera ukabona ko kwiyemera ari byo ari naho ugera ukabona ko kutiyemera atari byo nicyo navugaga ukakora umukobwa sava mihanje kwa eh indi red flag ya gatatu niwe warugese ya gatatu red flag ya kabiri se kwiyemera yego tureke ubobo tureke no kwiyemera yego ya gatatu Ubu wowe se sicyo nashatse kuvuga. Kivuge nari bi. Agiye kusobanura. Shamana nyagashanye. Saba yemwe bahu nimuzanera amabuye ariko nimwe mu bitera pe. Indi red flag. Sha. Aho yarat. Uyu tera umwandu bwo. Nta kintu naba. Cyete muzi ko ibintu uri kuvuga utari ishu. Oya nibyo nge ndabizi. Ngombwe indi red flag rat. Kuko nge nishuti. Kuko nta n'umwe ugize mentioning, sijya? Ntawe. Ya. Kandi buriya yuvuze hagiye umuvuga yuteye ibuye mu ntuza hari ibindi bibizamo imihoro no guhengama yuvuze ibigoramye imihoro iraraka yego imihoro imihoro nirakari urumva ariko ibyo nashaka kuvuga ibigoramye muri make muhungu nicyo nahereyo Nubwo n'umukobwa ikintu cyose umugabo yavuga ngo nta kibazo baby baby n'ukuri nta kibazo umenye ngo waratakaye kumbesha ariko nange nkabibona nta kibazo umva nkubwira nta kibazo umukobwa mubazi umaze kuvuga nta kibazo kangaye cyangwa ameze neza kangaye urumva yego mbwire ugifite umaze kubivuga kangaye kuko ameze neza nta kibazo kandi koko utameze neza umaze kubivuga kangaye ahubwo abanyarwanda bose n'umujyu uvuga kameze neza ni yafite aha none byagera ku mukobwa ngo murakundana cyo umenye kuri mu mazi abira koko iyo mukundana ngo bwangu nta kibazo ibintu byose bimubwira nta atagucharenge aba yaramaze ko hari kubona ko cyangwa yabonye undi muntu aujourd'hui c'est notre jour calice yerero papa ara rusina zanyigisha comedy pe komba mbona urasetsa ndasetsa no setsa yego ari byarangiye se ndumva ari byara no ndavanga banyanze bose na uwa cyako nimba ibintu biri kuvuga ibintu biri kuvana n'iyi ariko nibyo no yarafita arahita mwanga kabisa mbora baba bafikise sha baby no nyangera harumu ari ufite mu boyfriend se ufite boyfriend yambujije kubivuga mbere nkarigani ufite boyfriend ngani baramujije ngo ufite girlfriend ngo yambujije kubivuga eh baby yambujije ako rigani wa mugani vuze ko nibagiye kumuzana muri challenge nigani wa muhitamo oya ugiye ntabwo wamwemera eh okay Axel wamwemera ah no ngo anavuze kabisa
ari axere na nuza na narugaje oya nimse nkumvaza nakandikana turi kwihuta kanyuzeho axere na narugaje wahita monde esha harumuntu mbizi wahita azana ibigabo muri comment na muri aho ngo ndifasha kandi kwifata birumvikana oya nari biwobaza nibigamo ntumuvugeho muraziranye se abantu babiri eh turaziranye abantu babiri muraziranye ubuze numuhitamo yego nabana beza bose Tuzanya arubwana bwiza nagutumye. Lata nyibwirira. Red flag zaba. Okay, no muitisho. Na wana hitamo. Red flag zaba hungu gatuzinizi. Nta. Nina cyangwa ibintu uzi ku muhungu kuryo utamwemera. Oya. Nakubwira ndutangira uri ku kintu nakubwiye. Uko ntaze kujajinga. So ntago nazimenye. Muhungu wese yaza wamwemera. Oya. Nanye nakwaje ngo muhungu utakemera ibintu yaba afite cyangwa character yaba afite yatuma utamwemera ni izihe urambwisha okay kutiyubaha kutamenya uwo uri we no kumenya icyo ushaka kugeraho intego eh intego nyine kumenya intego yego ufite izihe ntego mu buzima wawe ni nyinshi ebyiri Sinema musara yiruhukije. Njewe my dream. What's your dream? Ndashaka kuzereka ababyeyi bamzaye banyibarutse. Ibirori. Izo ni dream umora nshaka. Ndyuka mu gitondo bose byanda byavuga ngo abakobwa baryama baka basengera ikintu kimwe. Ya nicyo kintu umora nsengera. Uzakora ubuko. Kuko urabona ko ababyeyi nyine okosebye nababyeyi buri muntu wese ntabwo tuzi uko buri buke bumeze sore wibere kwa tante mama Bianca so nyine nkawe niwe uhitugwereza example nziza cyane kuko kurira kwa Bianca kurimo ibintu byinshi nawe atubuye nkora iki ngiki nka kimwereka ataragenda ngo abatashya avuga ati nubwo nashye batay deserve so ari ibintu byinshi Bianca yaramutegereje kumukorera ariko atigeze abona so uriya ni waduhereza example nziza cyane yo kumenya icyo umubyeyi aricyo imbere yawe yego ubuko ni ngombwa mu buzima bw'umukobwa cyane kora bavuga ko umukobwa atari bwo bugira umukobwa izo ni mindset z'abandi Ni nziza cyane ni mbi cyane umukobwa ubugomba kwereka ababyeyi ibirori bakaguherekeza ku buryo ibyo wakora byose behind bahita bavuga ati ariko twaye twaramutanze ariko iyo ugiye wijyanye bavuga ati n'ubundi ntabwo tuzigiye yagende yeah so iby'abandi njyewe ngomba kubereka ibirori. Niyo nama wagira abakobwa. Kwitonda. Just. Ko abahungu nago muri abana bitsa. Gute se. Ariko n'abahungu n'abakobwa si turi abana bitsa. Yeah. Twese twabaye magirira. Yego ndakugeraho. Both of us kabisa. Ariko abahungu nago abana bitsa gute. Nyine ibaze nk'umuntu ushobora kukubwira akubwira uti ngwino tuzaba tubikora I mean about the marriage. Yeah? Nzaba ngukoreshereza ubukwe it's okay ha kibazo kubera iki why kwiki nyine kuko arashaka gutwara yes nibyo ariko se yanyuze kuri kote y'ababyeyi akaba ari bo bagutanga ko ari bo batumye umumenya n'ese yo batambyara kiza wo wari bumenye ababyeyi se yeah yubi cyane ntabwo ari bo bure mwiza iyo mwijuru se ngayigira mu mute ntaravutse ndetse ntabwo bazajya mwiza bazagenda bari mu Ya ibyo tubyihore ariko ese ngo maze rata Naomi hari umuntu uri Marie cyangwa se umusaza ari wagutereta Nguri iki uri Marie cyangwa se umusaza ari wagutereta Uri Marie birashoboka ariko ibaza umusaza kabisa Na musaza ari wagutereta Wa mugani nongere ngusubiramo urasetsa Ha musaza nje wanereta Aguterese Hago nyansuzugura Ako nubwo nanakwemerera akwibaza umuntu ukubyaye umuntu ukubyaye uri kuza kunterita sibye ko nanuranereta ntashoka dadukeneye ahago bishoboka ikigaro yishoboye yise njya kumugira abasore ko muri hanza mutarashaka wahisemo wawe mwiza
Muna mushozi bavuga ko dufite. Eh ubwo muzabushaka ariko nta nese umuntu nimara azajya kugira ko wafite. Nakujya kukubwira ngo aragukunda kurusha umugore we. Umugore ngo ni inshuti ye bisanzwe. Uwo naga bagukunda rero. Oya. Nuko kwicira venir agakomeza. Ayishate. Ngo ayishate. Nese mugiye kubuza abandi basore kugutereta. Ngavuga ngo ayo mafaranga bari bugweze ngeze aza nkukubira kabiri. Yes. Nese umuhungu agutereta gwa mafaranga. No, ntabwo ari byo nshatse kuvuga. Abakobwa tugomba kujya muri salo. Umukobwa ukenera cotex. Bitabyikorera. No, banza unyumve cyiza. Eh, ukina cotex? Urumva? Hari ibintu abakobwa dukenera byinshi. Mwe wari nandakaza nawe ndi bwongere kuvuga. Mwe no marumu nyama. Ono kamera mana ari kundeba none. Yego. Ubumiwe. Bande. Mwomiwe nyine nagaro kumenyereye kuri kamera. Nge numiye ukuntu wabaye. Ya mwarandakaje nge ni bibi mbizi ka ni bibi ni bibi ki nubigize ni bibi oya nge ndu mwana mwiza pe nabantu barabizi ko ndu mwana mwiza ubwana bwiza bwawe barabizi abantu bose ndabizi tumutanga mpamyano yana gupira mwana nge ndu mwana mwiza nge yego rugeze kuri tikoteki nguki ndu mukeneye akindi yakumvuza oyowe nakindi yakumvuza ibyo byo turazikoresha taxi. Kubivuga ngo bazenke ikintu waherukiye. Kandi yakire. Ariko ntago mvuze ko najya kuguhamagara nkubwira ngo I need pad. No. Hanyese nibyo navuze ngo umusaza nibyo kwavuga ku musaza n'umusore. Urambwira ati ari impamvu nkubaje ati abasore babaha amafaranga niko makumukunda n'abagwa amafaranga. Urambwira ati uhita uhera abakobwa dukeneye gukoresha imisatsi. Tugakina cortex naho warugize nyine dugomba gukoresha ibintu byinshi cyane bikirira amafaranga ariho boyfriend azira oya ntago mvuze ko nge yaza mu buzima bwanjye ngo aza nkorere situations z'ubuzima bwanjye no ubwo yababaye mbura mukora hari umuhungu ari wakurya amafaranga oya ntawe kanifate kabisa nawe hari No. Namungura kurira amafaranga. Nawe. Sa namungura kurira amafaranga. Eh sha rumunishyo ya gym arayanje. Wishyuye uretse. Sino kuri kumana ugatari me. Wishyuriye umuhungu gym? Oya. Ngenda namuhaya amafaranga. Inde? Sha nawe mvuga. Nyine se umu trainer azi. Eh wahaye umu trainer amafaranga araya kurya. Yego. Nta muhungu nyine wakurya amafaranga just mukundana. Eh message nabishatse. Sha namutse. Eh arumuca nakurya amafaranga. Ariko gabacho ari ibintu babakorera wa. Shaman uziriko bazu umuntu kufata amafaranga yawe wakoreye wavunikiye kavuga kuti ankore kino kino yarangiza akayarya amuhaya ngahe ntanagufasha ariko abacurena ikintu kitwa abacurena n'abakobwa n'abagore no ngo ni gutya oya ubu abo ngabo ibyo ngibyo ushatse kuvuga kubera ko ndabizi ko ari that mind mfite nawe uyifite n'abarumva ko bazifite icyo uvuga icyo abanyarwanda bose bari bwumve ariko hari n'abatrainer bo ibyo ngibyo utabibazanaho ubaha amafaranga yego nabo bayarya nyine ariko hari nabo bayariye ni nabo bayarya nyine basi wazanyishyuye uzayangarurize ayo nayo urayahebye kwikomereza ratasa ubukwe ni ngombwa ku mukobwa ewe sha cyane pe tubukoze se wabiki umva nkubwiza ukuri ku isi y'Imana ibintu byose nzi mfite nunze ibintu byose nifuza kugeraho ibintu byose numva nyine byambera byiza nukubona mama seka mama wanaga ajya seka manzu nyumve nukubona mama wanjye arimo guseka ubu ntago ajya seka oya ntago urimo kunyumva mu bintu byose nzi nunze kandi byiza byanshimisha nukubona mama wanjye aseka nari nyikomeza kuvuga ikintu narashatse kuvuga kubukwe umubyeyi wese ahava agashyika yishimira kubona umwana we muri rakanzu y'umweru muri rakanzu y'umweru nizo wish z'umama wese ewana kumukobwa yabibonye aravuga ati sha umwana wanjye mwamubonye atahwi oya none ikindi kinezeza umubyeyi kuba yicaye mu banda ababwira ati muzaze mu bukwe bw'umwana wanjye awa byonyine bujo kwari n'icyo batahira ariko bavuga gutyo umwana akazagira ewana ahita yumva kandi rero njyewe sha mama hara cyo akamfata uno mwanya ya message ugenera mama wawe mama ndawukunda mama ni inshuti yanjye
arenze kuba ari mama ahantu mvuka abantu bamuzi abantu bakunda kumwita Croix Rouge urumva ni njye last born kuri mama ah regerereza urumva ariko nibivuze ko urarize se urarize bivuze ko mu rugo hatari yabandi bana kandi tutanavukana so mama mama uri umuntu mwiza mama ndagukunda mama uri mfura ewana mama avuze iki mu buzima bwawe sibya mama avuze iki mu buzima bwawe mama niwe buzima bwanje yo yo ci mama ni umuntu mwiza ya namutangira ubuhamye mama ni umuntu mwiza kandi nawe arabizi n'abantu barabizi ko mama ari umuntu mwiza so rero ikintu numva nziko nzakora nawe duhora tubiganira impano zamuha muri make impano nzamuha no guhora yishimye niyo mpano namuha shema don't worry tugomba kubahesha ishema mama kabisa mama ndao kugacihana cyane ya you know mushuno sha mama n'umwana mwiza pe yo nyamara mama uramukunda sha mama ndamukunda pe yo nani kintu cyandutira mama niyo naba mfite abana 50 uramutse ufite umuhungu ukunda byatari nabo ukunda byatari mwujuje byose byo kubana akagira cyakavuga ati kuri mama wawe no nimba ufite mama wameze kuriya no yagenda ese ki kugira kibazo nakubajije we yajya kukubona gute atarakubyaye nta kintu nakimushora oya mama wanje niyo yaba ari umurozi niyo yaba ari ateye niyo yaba ari ikimuga umva mukobwa hari ibintu njya mbona muri Kigali abakobwa kuba kobwa bajya gutira ababyeyi bafite ba mama wabo of course barabura yewe barahari hari ingo nyinshi zimaze kubaka nambariye nitwa murumuna wabo kandi bafite ababyeyi umubyeyi namukure mu cyaro ngamuzane hano amwambika iryo kamba amuhe igiseke agira ibiki ngo nuko mama wasa nabi mama waracumbagirasha aho mama wese ava akagera ni mama wawe mama wawe niyo yaba ari cyangwa ari mama nari musubirije aho ngo ava umuhungu wese ahava agashyika wese uko wameze kose uzaza uri hasi ya mama uva muturutisha ba mama wanyu shan n'ukuri kw'imana ndamukurutisha pe hanyuma se wewe wanze nyirabukwe wanze nyoko bukwe umva nkubwiza ukuri mama okay mama wanje atandukanye n'abandi ba mama kubera ko ni inshuti yanjye ni woni wawe nyine witugendera gutya abandi ba mama bose aho bava bakagira ndabuba yaba ari mama wanjye yaba atari mama wanjye nje niyo nahura n'umumama mu nzira witwa ngo ni umumama ikindi gitoya nakomozaho umuntu witwa ngo afite yarabyaye single mama cyangwa abantu bose babyaye umuntu wese wabyaye yaba afite urugo yaba atarufite uwo wese ndamwubaha uramwubaha cyane umukobwa wabyaye umukobwa wabyaye nyine wabyare wenda mu rugo cyangwa se muri geto cyangwa se nyine wibana cyangwa se kandi n'impfubyi nawe waba afite cyangwa ariko aba yarabyaye ariko nta mugabo babana ni kirara oya kubera iki kubera ko ari umumama nta mama w'ikirara ubaho bariho none se nyine kuki umva nkubwire hari ibintu utarimo gutandukanya uwo muntu witi kirara yaza uruhande rumwe n'umumama yazanye umuntu ku isi yego tugomba kumwubaha kubera ko ari umumama hanyuma se nyine umukobwa wabyariye mu rugo ntago ari kirara ntago ari imico mibi yatumye abyarira mu rugo none se kinkubaze wundi uzikuramo buri munsi se rabageranya ari babiri nyine twumve tubalansinga ikirara n'uzikuramo uwo ni n'umwicanyi uwo ewe gira mesaje ugendera abakobwa bakuramo inda mbabarira umva ribi izajya idufasha dukora iperereza tubafunga burundu ahubwo nkabije nk'akazungu abo ni ba kazungu abakobwa bakuramo inda ni ba kazungu ni ukuri kw'imana wagize mesaje ugendera abakobwa bakuramo inda oya bagomba mu gihe baba mana mvuze nuko mbivuga
You have to have your way. So you have to don't remove it. No, I'm not going to be here. I'm not going to be here. I'm not going to be here. Oh no. Yego yego rat tujye gusoza. Dibano twagiye. Umeze neza? Oya ndarwaye. Urwaye iki? Urwaye igifu kiracyemere na. Ugwa kuki barwa ari igifu cyane? Can we have a milk? Oya cyaje dive. Kivuga utoye pirije. Shoti. Yes wanje. Aba shoti. Oya haba manamata. Oya hari na hari na manamata. Sure. Ako kiki. Bagira ni igikoni cyiza. Kibatariya? Pardon? Nabatariya ni aba cyane. Oya nago nzabaye. Se nakunwa. Ni gikoni cy'abatariyani ndatumakira amata cyangwa tumuhikini. Ariko wabizana kuri kamera. Oya bagira. Amata amata y'umwana akeneye amata. Amata. Kizi. Akabebe gakeneye amata sha. Jeze na amata. Oya jeze nagaru muweta. Nagaru muweta. Ko no mukamye no mufi. Yari umuntu wambojije inzoga n'uzongera kunywa inzoga. Kunywa inzoga ze. Kandi na. Nge nawe nyambeshye ariko nge mvugisha ukuri. Eh yari umuntu kukuye ku inzoga? Nge aba inyumva kabisa. Utipe. Oya, n'umukecuru. Ni grandma. Ni kuye kunzoga. Sha yazinkweho frère. Ari umuntu ukora kunzoga sa? Nago nzimwe. Nuko inagazimwe. Nyine se wari umuntu ukora kunzoga? Eh. Ikintu wifuza kumenya kuri Sara mu buzima bwawe, ikintu uhora wifuza kuzamenya kuri Sara. Yego ni best wawe, yego ni inshuti yawe. Numuvandimwe wawe. Ariko ari ikintu bura wowe wifuza kumenya kuri Sara. Ni igiki? Ku nshuti yawe. Uvuze ko byose bize ubusa. Na oya. Byose yego ubwira kubiza. Gutera amatsiko kuri nge. Gutera amatsiko kuri we. Yego mane shora byose. Kintu nshaka kuzamenya mama kenama. Kintu nshaka kuzamenya. C'est très facile. Hago choroshye ko. Oya tell me it's fine. Yeah, it's fine. Tu es un peu de temps. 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 Natashye rwose naratashye naho byarangiye nishimye ariko natanye se eh twaratanye n'uzi urumva ramusiga nyine mwatanye utarakimenya sti cyagezeho birarangira byishimye ariko it's about icyo mubwira ikintu cyaje kubabaje oya ni stress byarangiye mbimenye ubwo bwa rubwa oya bwa rubwa blata wanjye bwa rubwa wanjye nyine bwa rubwa musaza sino wari washanze Nicyo rwa bifuza ikintu cya kumenya ikintu cya family issues ni family nyine ba yagomba family yawe aho skora umuntu ngwe mu turasange nawe nge nsa nawe hehe ni dusase dusahe mureme no turebe nawe musa mu bitugo nyibwirarat hanyuma se nicyo cyo nyine wifuza kumenya ikintu kimbabaze wowe rero nicyo wifuza kumenya kuri Nahomi first of all ndabanza kumushimira We thank you. You are welcome. Ndamushimira. Nomi ni umwana mwiza. Anyitaho. Turaganira. Nta kintu yancura. Nange ariko najya nkuganiriza. Nange gukora bya bintu. Ibiki? Ah, babarira kandi sanda gusa. Urumva? Aho. Nibutse ko turi kuri kamera. Is your mad? Aho. Not treating her like. No. And like Leo sister. To me nyine nkabo muntu muri yo sister wagomba kuba meze nkamama wawe ngomba kumushyira gitwaza akabanza akamumena amavuta kuko kandi turahegere ni hano wowe harundi se mvuga se amavuta urabona nabatije yego uyu muntu anca mwije yego ari mingira se abanyarwanda kazi mfasha no mwanya ngo nshimire Sandri Naomi yego sha ni inshuti nziza Oya mugaragaze bari kumushimira ariko se gutaho utangaragaza wawe ufite ikibazo nawe kazi aha ni umwana mwiza anyitaho ambaza uko meze nta kintu ajya rya ngo nshuri niba tugiye muri salo ntafite amafaranga yo kwishyura arishyura bill yose nanjye nitugiye atayafite ndishyura bill yose ndabajoininga mbo wagata urumva icyo kintu ndamushimira sha besto warakoze kabisa
n'inshuti nziza twabivuga nko mu kinyarwanda ni imfura murakoze kera najya mvuga ngo ntabwo nagira inshuti y'umukobwa mugiriza mindset kandi ntacyo rizabageza oya sho nukuri ko imana numvaga none ukuntu twabaye inshuti nabwo abakobwa tugira ishyari abakobwa tugira imyumvire itari myiza twikomereze ibyo rero nibyo atagira nagize n'ishyari ryajya rijojo baryagira so ikintu rero nifuza kumumenyaho ni kimwe birasa nibyo kubera iki wamesemo nk'inshuti yawe kuko aha cyakoze kankubwiza nibyo binera amatsiko nuza Sara na Nyambo na kira film yego besto wa yes no bita Irene madam Ben oya apana Ben Benita se Ben oya madam Lucine oh yeah Lucine Patrick yego so donc bari abo nibo nabanye nabo kuva kera bra Nyambo mureba agira abantu inama burageze kugira inama ngero sinzi reka mbende mbivuge batarazigira sister wawe ngera zingiri reka ngiye mbivuge ngiye mbanye babona no kuri Nyambo ari umuntu nyine utajya yishima cyane oya arishima arasabana n'umwana mwiza cyane ariko cyane ariko Nyambo agira inama ego sha ari friendly kabisa nkanje bambereye friend bigira abo baba friendly ya nabashuti banje cyane so Sara niwe muntu wa gatatu nahuye nawe na wakariwe muntu duhura cyane ariko ko abantu benshi basigaye banatwibazaho hari kamera nayo muri Jens Comedy kabisa nawe yo tugezeyo yego twakomeze yego last time waramubonye no yego twigendere sorry So, I don't know. Since we're on Vogo, who sat no one with the chime. No one won't shock of Giri, you know. I said, could you curry movies on it? Keganago, or walk on the curry? Come on, I don't know. Mazako, it's a movie. Okay, walk on the curry, a chime. Sandrich and Zaja curry. Icyo kintu nzajya kuririra umuti nzakuvura n'ukugira ashaho wa muti kabisa si ahago nzu kigendera igikoma wabuvanzwemo n'igikoma oya ngamata urumva so gusa n'umwana mwiza kwa mu magambo make n'umwana mwiza cyane ariko muri make n'icyo wagiye niyo cyo wasubijwe ari cyo bagendeho fatira mikoro ugiye gukora iki Okay. Bizarre ni nari. Murakoze cyane. Ufite imyaka ingahe? Nari nakwambara izi imyaka imbere kamera kabisa. Oya, tubiza cyangwa se? Tomi. Mirongo itatu nini. No no, don't lie. Oyu. Bahita bayikwitirira. Eh, mu izina rya sinjye naho ndi mu. Ufite imyaka ingahe? Mirongo itatu nini. Okay, thank you. Oya. Simana kucyurayishya gutyo ngiye kabisa. Kucyurayishya gutyo. Ni ko nisanze kandi ndanabikunda nkunda ko ndi umukobwa umwe mu Rwanda mu bakobwa barebare ngamba uri umwe mu bakobwa barebare mu Rwanda ndi muri batatu ba mbere mu bakobwa barebare chape ndaje waje kindi mu Rwanda ninde muntu ufata nk'icyitegererezo haba mu bagore no mu bagabo excellent usaro wundi okay it's your time Oba wumva future husband wawe yaba meza ati Jesus Christ Kwiyo Oh my God
Future husband to me. No mono weba, huh? No mono weba man. Shakabis. Ndagushimye kuri Imana ikomeye, ndagushimye kuri Imana ihambaye, ndagushimye ko waturinze, muhaye icyubahiro kuri Imana nziza. Mana tukweretse uyu munsi wagenze neza, nta kintu kibi cyatubayeho, ndi kumwe n'inshuti zanjye, ndi kumwe n'inshuti ze, ndi kumwe n'abanyamakuru batwakiriye, turagushimye n'ukuri wadukoreye ibyiza. Mana tuguhaye icyubahiro, twongeye kugushyira mu biganza igihugu cyacu. Turakwinginze kugira ngo ugikurikirane utize abayobozi bacu ubwenge ubahe nk'uko wabuhaye Salomo mu izina rya Yesu Kristo amen. Ariko hano hari umuntu w'umupagani ayiwe hanyuma ndabashimiye cyane ko mwaje mu kiganiro cyacu. Nakoze nawe. Pagani man ndagushimira hata mu kiganiro ko waje mu kiganiro saha. Ry'inyarwanda rya ni irihe? Batamuriza Musonera. Witwa Batamuriza? Musonera Sara. Ntibakakuriza. Naomi Sandrine. Ndakumva cyane. Ndagushimiye cyane ko waje mu kiganiro. Turi kuri Turashimiye cyane rero ko mwadukurikiye The Choice Live turi hano kuri Atelier Divin cyangwa se ku Kagera. Niho hantu honyine ushobora gusohokana umuntu wawe cyangwa se inshuti abavandimwe kugira ngo mubashe kwishimana aha location nziza abakobwa mugomba kwifotoza hano mugomba no gusohokana abantu banyu cyangwa se n'abashuti banyu kugira ngo mubashe kwenjoyinga nabashimiye cyane banyita The Cheese and The Choice Live dukomeze kubana The Choice Live